kwibuka uburyo mwese mwagira kumura ubumenyi duhabwa ku bwanyu tutababona Gucana urumuri rw'icyizere ni kimwe mu gikorwa cyo guha agaciro Abatutsi bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994 ndetse no kugaragaza ko icyizere cyo kubaho kandi neza ku barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi gihari. Abibumbiye muri ARG ishami muri IPRC Musanze, abarimu ndetse n'abanyeshuri kwibuka ku nshuro ya 28 Jenoside yakorewe Abatutsi nk'abanyeshuri kandi b'urubyiruko ngo guhangana n'abakigisha ingengabitekerezo yo kwishyiga nicyo bashyize imbere. Iyi ngengabitekerezo yo kwishyigana ibaho cyane kubera yuko niba umwana yaravutse mu 2000 ugasanga arakubwira iby'abahutu n'abatutsi n'abatwa atigeze abamo atazi, ariko kandi ukumva n'ibyo atsindagira cyane waratsindagira ku cyari cyo kurusha uko yavuga ko ari umunyarwanda. Ingengabitekerezo yo kwishyiga cyabya binde ababyeyi babwira abana ibintu nk'ibyo ngibyo, icyo nashikaje ababyeyi batubabarire ingengabitekerezo yo kwishyiga bayigabanye. Ingaruka zigira umwana ntagatuma amenya ngo amateka y'igihugu nayahe, kuko umubyeyi araza akamubwira ibye. Urumva wumva ko mugenzi wawe atari nkawe, ni ikintu kibi kuba nabona mugenzi wanjye nkabonamo ikindi kintu. Kuko iyo akubwira ati wowe uri uyu nguyu uriya nimuzashakane nimuzakora iki, bakomeje iyo ngengabitekerezo yo kwishyiga byazarangira navuga ko ntabwo twaba nyine wa munyarwanda dushaka gukora ntabwo twazamugeraho. Twe nk'abarimu dukwiye kuba tutigisha gutyo gusa ngo tuze twigishe irrigation drainage technology, construction, hospitality n'ibindi byose twiga hano ausioni nyinshi hano tugira, dukwiye kujya tunacishamo tukagira party ntoya cyangwa se tukagerageza tukigisha amasomo asanzwe ariko tukanakebura abana twigisha. Kuba urubyiruko ari rwo rwafashe iya mbere rugahagarika Jenoside yakorewe Abatutsi, aha ni naho injiniya Bayisenga Emile umuyobozi wa IPRC Musanze ahera avuga ko ikigamijwe ku banyeshuri by'umwihariko w'urubyiruko ari ukubatoza kunyura mu nzira nziza izira ingengabitekerezo ya Jenoside. Urubyiruko rero ni rwo rwashyize mu bikorwa Jenoside, ariko ni narwo rwahagaritse Jenoside. Urubyiruko rwa FPR Inkotanyi, urubyiruko rwacu rw'uyu munsi rukwiye gupeza ibyo byombi rugahitamo. Icyo tuba tubatoza rero ni uguhitamo urugero rw'urubyiruko rwa FPR Inkotanyi rwahagaritse Jenoside rukanafata iya mbere mu kubaka iki gihugu. Urubyiruko rw'iki gihe rugakomerezaho, kuko nirwo ruzasigirwa amaboko, nirwo ruzagera ikirenge mu rwa FPR kugira ngo rukomeze muri nonjyana yo kubaka igihugu. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'intara y'Amajyaruguru, Nyirarugero Dansira uyobora iyi ntara arasaba urubyiruko kwirinda ingengabitekerezo yo kwishyiga ndetse n'abo babonye bashaka kuyibacengezamo bakabagaragaza. Ingengabitekerezo yo kwishyiga, ubu urubyiruko rwacu rwasobanukiwe ingengabitekerezo ari iki. Iyo yo kwishyiga rero babonye n'umubyeyi cyangwa umuvandimwe nawe wifitemo amacakubiri, wifitemo guhembera ingengabitekerezo, nabo bamutangira amakuru ku gihe kugira ngo afate ibyemezo ko nubwo bari umubyeyi wawe nubwo umuvandimwe wawe ntabwo amubona afite ingengabitekerezo gutya ari kwihembera ngo mugire ibanga, kandi tuzi twese ingaruka ya Jenoside. Mu bikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 28 Jenoside yakorewe Abatutsi, abanyeshuri bo muri IPRC Musanze by'umwihariko abibumbiye muri ARG ishami bazakora ibikorwa bitandukanye birimo gusukura inzibutso ndetse no gufasha abatishoboye. Umuhoza Ure, Flash TV, mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.